Ahera ku basore barongora abakobwa bari butare. Ego murongora hari uwo muri bumaranye iminsi hari uzarongorejo hari n'uwejo bundi cyumweru cyose abakobwa barindwi. Ariko sekere kankubaze. Uzi ko ibyo bintu uri kuvuga turi kubifata. Birabareba. Ibyo mbabwiye mwe ntacyo mubiziho. Hari umuntu uzi. Urumva? Eriko ubwo twatangiye ikiganiro abizi ko twagita. Oya karamura gakata. Akaye. Kariya kabanza. Kabantu barindwi. Ese mwari kimwe muvuga ibintu mutizeye. Urumva ari ibintu byari ukuri bikarengera. None se hari umuntu kuko ushobora kuba afite umusheri n'abandi barindwi. Ahubwo hari jya bafite 12. Muri season ni batandatu. Buryo ugiye kugura nk'isizeni cyane cyane zikunzwe kubaho mu mabogisa mu masuvetoma mu birahure n'ibirahure umuntu ze bikunze kubaho isizeni mwambaye agasizeni na sizeni y'amasutiye sibaho nta muntu ujye kuri sutiye 6 cyarimwe niyo yaba ari uwahe yaba ari umusirimu isutiye 6 ewe waba uri uwahe umusirimu wa danje bafite nk'isutiye zingahe oya kuba zifite ashobora kuba afite nyinshi ariko ntiyarenze nya akunda ashobora kuba afite 20 ariko harimo tune kamwe kamufata neza yambarana n'agashati kaba kandi yambara mu gapira kaba yayinda ajyana muri siporo imwegereye neza mbese nabo zijye zirenganye ubwo banyomoza nabo hari naho nzi bagira ebyiri ubwo imwe yaba yameshwa akaba ari bwo yambara yindi nabwo kuko akunda naringize ngo ni nka rwa rukundo Victoire yaririmbye nzarwambara ku manywa nijoro rw'iyorose abakona ari butare bajyaga bamubaza ngo uzarumesa ryari urukize nyine numva yarabaye nzarwambara ku manywa nijoro rw'iyo none abakona batse ubwo uzarumesa ryari uzahora rwambaye erega kumesa nta nubwo ari n'itegeko kumesa si itegeko kandi buri ugiye kureba ugakontorora abantu ibintu nk'aho udikera ababyeyi bavuga ngo uyu munsi ndaboza uzi imbyino badusangagaho uzi noneho ukuyeho twatwenda twose ujye ubona bambaye sibyo ko nsigaye mbona ntabwo bakibikunda kwambara se cyangwa ko nta buntu bw'imbere ntago ngo bikigezweho erega buranahenda burahenda pe sana wa wundi ufite Mwese usigaye ubona ariko babigenza nta mafoto menshi usigaye ubona hano hagaragara none zubugira ngo irimo iyi ngo ni ibintu ngo nibyo bigezweho ariko shaka nkaba nasohoka nepfi yose epfiri aho nta nubwo hajya higera hambara nta kintu kijyamo barabihinduye bateze kuko hepfiriya kerera ibintu aba bakobwa bazakwikoma usigaye uvuga amabanga yose yabo ariko yatubwira zirahenda no kuzimesa bifata umwanya ngo hari ugira atya hari umuntu wambara imyenda irenze ku munsi bitewe na protein nyine urumva ubwo zajya avana kumesa avana bamesa hari igihe zibenye zacunga benshi ni muri weekend usanga umugozi wuzuye yameseye rimwe Arakareba noneho benshi kuna abakobwa basurana aho kuzimesa cyane nakambire kanzihorere kunze ko kuzana kuna abakobwa basurana ayushidukaje kavata shani keza we hati katware ubwo ibigiye ntaga zijugunye zitwarwa n'abagenzi nk'ibi bintu mba mvuga mu mbabarire ariko hari icyo kintu uvuze nibutse ko hari abakobwa njyaga mbona urumva ku ishuri ku ishuri ho nta mukobwa wigeze yambara ikariso ye bwite ngo arinda atarambarana n'undi kuko wanuriri hafi hari igihe uzanga nawe handi wayisize bayanuye icyo ukora wambara iri hafi ubwo yimufatanye nyine nakubaza akamenyetso kariho ahubwo ati nari nitije ariko ku bintu by'imyenda y'imbere abagabo bariyubaha ntabwo napfa kubona umuhungu sinapfa kubona Kevin yambaye boxer yanjye ntago zimwe zifite imyanda wayango yaravuye gucukura wese wa undi tabarampemukiye gusa kinga yuname mbone wayango yarapfukamye muri wese ahantu kwa undi baba bacukura nyine urumva yegama n'ubundi kuki bide tabarampemukiye muhungu nyakumaze ko ari wowe urenze Heho z'abagore muri hangana
nk'iriya yimanuye turi ku navuze cokoze wawe ngo hari n'amaniga ziba zaracitse hano ariko kuko hatagaragara nyine akavuga ati ni nk'isogisi. hari uwo twari tuziranye ati buriya ngiriye imwe y'umweru ubwiye gahunda igiye kuba nyishyiramo warenga ngahita nyitaramba ati kuko kuyimesa sinazabishobora. hariya indi yita ngo karivini kire iyo iba ari imwe ntuzabona umujama muri mweru ujya muri nyinshi akenshi yambara nyine ari bubonane n'abavandimwe bagenzi banjye. Ariko iyo utari mushya urumva ugira ngo afite nyinshi. Hari ibintu ngiye kukubaza urambwira uti ngewe isuku yanjye yo hepfo nyitaho nka 4 mu kwezi cyagiye turi kumwe na ari umugenzo ari commentaire nabonye abantu murashu abantu muravuga ariho numvise yandika hepfo ngo ushobora kubikora cyane koko. ahubwo mwagiye mugira isuku. Ahubwo hari umusore wahoze umbwira ati ngewe iyo mfite umushyitsi nibwo ntunganye pfiyo. Abasore bo harimo n'abasuka dread ariko akenshi ababigira nyine abari wanene ni ukuvuga ngo wowe ushaka kureba umuntu umaze igihe ntacyo yibwira warebera muri ubwo buryo. Ikintu nshaka kukubwira ni kimwe Jalas, uri gushinja ko abiyitaho b'abasore ari abafite. Niyo mpamvu ngewe ntajya ngendana na ba bantu bamwe bavuga ngo urukundo rubaho, ariko akenshi byangirika muri bwa buryo umuhungu aba yumva ko isaha ashakira umukobwa agomba kumubona, ariko umukobwa igihe atunguye umuhungu biragorana kugira ngo bavuge yego. Bikaba bisobanura ko hari igihe umuhungu abatiteguye. Abahungu turikunda rero, murikunda mwe mwumva ko ari mwebwe mwagatanze porogaramu kandi natwe tugomba kuyigira. Ariko ntekereza ko byapfiriye mu mvugo yo kuvuga ngo ngiye kumuha kandi ngiye kumuha kandi nanjye naguha. Nyine mwe ntago ari wowe uri bumpe gusa. Nyine ikibazo abakobwa ni imvugo yamamaye. Ukumva nyine ngo waramuhaye se, nyine ukumva bisa nkaho ari favor. Oya njye bira bintu simbyumva, n'umukobwa bafiteho uburenganzira kuri wowe. Niba waramwemereye ko ibyo bintu bizajya biba, eske kuki utegereje ko ari wowe utanga komande igihe se washonje utarasonza yisho? Umubiri ko wawumenyereje uko reka rero nawe byamutegetse ko agomba kukubona. Gatangira ngurumva ngo ku kazi ngo bari bambwiye ngo kandi ngo nyuma yabyo ngo none se ubundi gereka nkubaza mu bitekerezo byawe nka Claire kubibona nk'umuntu wenda experience ibintu bimwe na bimwe ufite ibyo wabonye, ubundi urukundo uba wumva ari iki muri wowe? Urukundo ijambo urukundo mu cyongereza nibwo gafite n'utunyuguti duto ni ravura inyugute ubwo ni inyajwe ebyiri ni ntuza harye ebyiri n'ingombajwe ebyiri ibaza, ariko akantu kagizwe n'utuntu tungaye ntabwo kaba koroshye. Urukundo kuri njyewe ntabwo ndufata nk'ura abandi bavuga. Urukundo ni mu gihe mugenzi wawe afite ikimubogamiye ukakimukurira mu nzira. Urukundo ni hahandi wifuza icyanezeza mugenzi wawe utamubonye ababaye. Urukundo ni ikintu gikomeye kandi kidashoborwa na benshi. Nubwo abenshi mwe muvuga ngiye nkunda ntuze, ntabwo umukunda uramubeshya, kuko ubaye umukunda hari ibintu bimwe na bimwe acamo yagakwiye kutageramo kuko uhari. Yego, urukundo ni rwa rundi umuntu always yumva ko eske Jalas ameze neza, ese ko mubonye asa nkaho atari kuvuga neza, kandi iyo bundi avuga neza biba bimeze gutya, ukamenya intambwe ukamenya iyo muvuganye gute aba ameze ate. Apana bya bindi rwanjye nkunda ntuze barakubwiye ngo ese ko runaka tumubuze waturangira hari ngo duherukane mu byejo bundi
love mujye mureka kukinisha ririya jambo koko hari baruhuza na bezwe zabo na bezwe baruhuza n'irari ryabo, reka tubyite gutyo na desire. Iryo rari ryawe rero wirivanga n'ibintu bitari ngombwa. Bwira umuntu ngo tubonana kubwira runaka, wibeshya umuntu ngo uramukunda. Uko kubihuza n'irari nicyo kintu gishobora kuba gitera depression kenshi iva mu rukundo ku mpande zombi, yaba ku muhungu yaba ku mukobwa. Kenshi iyo birangiye nabi uko kubihuza na bezwe, ku buryo wenda umukobwa cyangwa se umuhungu yisanga wenda yarahazaga ibyifuzo bya mugenzi we. Ndari kintu kimwe mutaramenya, kubera iryo rari ryawe muhungu, ukaba ugize amahirwe wikubitaniye n'urugero na Clarissa cyangwa Claudine wawe, Claudine ugasanga wari muri wa mwanya mwiza wo kuguha rwa rukundo, ari nayo saha na wa munsi byari bigeze. Claudine ari tayari avuga ati ngize amahirwe Imana impaye umuntu mba hafi. Wowe kumbe wowe uzanywe n'iki kiracyana gifite inyuma sasha baranakimbwe ngo nicyo mungagarisha uzanywe no koza, urumva ati ikindi kiri nta nubwo cyagusaba y'inzu. Wowe uje wamaze guperereza, burya nta muhungu n'umwe ujya ushaka kujya in love n'umukobwa atamaze kumuperereza. Yego ako kanya ari kubwira arihita, ariko ejo n'ejo bundi aragira gute, arabanza agaperereza kurusha mwe akamenya. Twebwe rero impamvu kuko mwebwe mwirwa n'ubundi muzunga tubabaririje, nta n'umukobwa n'umwe azakunda umuhungu, kuko cyangwa ndi kukubaza ariwe mwari kumwe mu kwezi gushize. Insanga uwo ndi kubwira none kurumva umukobwa abwira ariko nawe bari kumwe n'umukobwa. Ikindi nanone nirengagije nkaza ku muhungu mugenzi wawe, icyambwira nta kindi, ntuzi iyo nkuru ntuyizi, nitari amakuru nkayatara nkagwa ku muntu ahubwo agiye hafi kubyara. Afite ujya kayavuze ati ngewe ubu narabifungiwe, ngewe ureba uricyo udagacika ijosi, ubu no kukubona narimaze imyaka irenga 7 kuva nkiviriye naraharutse, kumba umwana ari kubyarwa inda n'imvutse. Ndabwira ahubwo tuwe twitegura kujyana agafuka igikoma. Kire n'ubituzimiza kubera ko wenda ngewe nshobora kuba nzi iyo ni inkuru, ni story yambayeho, mumfashe mbibabwire. Sorry koze nkumva nimennye inda. Wenda ntuvuga amazina. Nakundanye n'umuntu rwose mbona biravamo, rumva hangije G wanje, rumva niberaga iyo ngiyo nkata mu kugaruka nyine, urumva twabonanaga gake gashoboka muri weekend, kandi nabwo ni handi ni mu mbari. Twahuraga bwa nitugenda nkugurire zana n'abambari bawe sha gasuka. Nvuga ngo abakobwa nibo bazana abantu, we umuhungu wabazi none bazana abandi basukayo ara selection hahandi areba abanywi banyabo. Ikibazo murabaswa mu selection nabeza kurusha mwe. Bamwe babarusha tukimena indo. Erega ibintu byose ari vice versa. Uko akunda umukobwa n'undi arigeza n'ibyana birenze wowe, uwo nguwo ugasanga wakuye akanimero. Erega ntago ukwica bavuye kure, ni wa muntu mundi kagasayiko. Ubwo jibi babirahuye, none watangira kuzajya yinuba ati uri arekeraho kumugurira. Urumva nawe yarambiwe, atari uri bwishyure, tangiye kumurambirwa. Uri yamwihorere bwakose ko ari G yawe, si G yawe ati nireka yinywe ireke. Ubwo n'umushiki we yazanye G nawe yahise profeta aragati mbonye cyana gifite umufungo, reka nanjye ni president. Nawe atangira kwivuga sasa. Finally ndaza kungata tuzirunaka buriya, atafite umuntu uri hafi kubyara, aturetse nabyo. Ubwo urumva yahise atangira kuncomeka kugira ngo uri amureke nkomezanye nawe. Ati nyine ari byo byawe bavuga uti tujye tubaperereza nta wabijyamo. Yes, niho ngira ngo nkugarurire. Ambwirwa kandi koko ngasanga nibyo buri umuntu uvuga inkuru byange bikunde
80% biba ari byo nubwo yongera mu munyu n'urusenda agakubitamo kantuze na kantuze hari igihe inkuru bishingiye ku kuri ariko ni ukuri pe ubwo ndabibika ntabwo nahise ndayajisa nabi ariko nkomeza kureba umuntu aganya nyamara hari ibintu nshaka kukubwira nkabona ibintu byatinze kumbwirwa rero icyo nakoze nta kindi ndamwegera ubwo urumva nafashe umwanya wo kwicarana na wa muntu kugira ngo azimpe zitomoye noneho azimpa neza live uri umuntu uri kunywa agacupa uri kukamugurira kubwira inkuru ye kwayivuga akora iyo bwabaga agadabwa serve umva hari kazingaro mu kirego kamwe kare urusenda nuko rero nyuma yabwo nta nubwo yibagirwa sije aho yarageze ntabwo yibagirwa hakadomere agateretse apfa kwazi ko fagitira atayishyura kandi urumva abafite kwica inyoni imwe zigafata ebyiri kunywa no kurya azi kari bunagucyure gutera ibuye igafatiza kandi mu bintu byose ari kuvuga agomba kuba ari ubanza imbere yego akakwibwira uburyo we rero azi wa muntu wawe uri kwizera mbese saba kugiriye inama mbese nabonye uri umwana mwiza pe reka makubere rwose ntago nkubwiye ngo ugende ubimubwire gusa nabonye uri kurupe umwana mwiza ntago natumugwa mu ruzi ni sawa byarangiye gogo iminsi ngahe avuga ntari umuntu amamaga yashize nk'amezi ndavuga nayigoze mbe tayari nguri bigoma tujye guhemba umubye yatibye wabikuye n'ubu ntarabyemera kandi amafoto y'umwana ndayafite ntago ijuru ntaryo muzabona nose kire muzaryumva mu ntuza none ubwo wambwira ute JALAS uretse kunjyana wambwira ute umuntu nk'urugero nkanje uwo muntu ni gutatantera depression so nukuvuga ngo rero mu rukundo abamo depression ariko iterwa wenda no kuba hari uko no kudahuza intego ukuri kwarabuze niko kuri gutuma abantu bose ku murongo byarangiritse nta kuri tugira kandi ko kuravuga uti ninjye kuvuga ukuri uyu muntu ahita amenya namenya izibezwe mukeneyeho ntago nzongera kugira gute kuzigetinga Yugami ntago ushobora rero kubwira umuntu ukuri mbwira uretse umuntu umwe nta muntu ujya ubwiza ukuri ngo abenshi bajya gushakana ubukwe bubura nka gato nibwo akubwira mfite ijambo ariko rya nyuma nshaka kukubwira sinzi rero uri buryumve ati mfite umwana ariko ntabivuga gitereta ni ukuvuga ngo mu bintu byose turi gukora izo depression aho ziva n'aho zigana harabura ukuri mu bantu nta kuri tugira nta kuturangwamo n'uwo wita niyo mpamvu natangiye nkubwira ngo ijambo love turaryitiranya wirivanga n'utundi tuntu tukurimo ngo wumve ngo ni rwo rukundo ya ni ukuvuga ngo ugomba gutandukanya ibyifuzo n'urukundo irari irari kuko numva utangiye kuryita ibyifuzo za turi gusaba Yezu ngo azadumanurire imvura ndi kuvuga ngo ni irari wivanga irari ryawe irari riri mu bwoko burenga bungahe irari rya mbere ni mu buriri irari rya kabiri ni mu mufuka irari rya gatatu ni mu mutungo irari rya kane ni mu muryango so ukuvuga ngo hari abantu bajya mu rukundo bafite ayo marari rero ukavuga uti wacu ni kwa se kagofero n'incunga cyantuze namenye ko se ari umuntu uhagarariye ikigo runaka urumva azahita nshomekamo dore n'izibi ugashiduka wakinnye n'umutima w'umuntu uwujyamo uwukinamo kandi umuntu ari seriye agukunda ariko wowe kubera bya mibare yawe wajyanyemo ntago uteze kumugera ku nzoka cyangwa nawe ngo bikugere ku nzoka oya none se nta kintu ubona umuntu yakora ntazagire uko gukomereka nyine mu rukundo mbese ntacyo umuntu we yakora akabyirinda icyo wakora nta kindi no kubireka
oya ndakubaza uri muri urwo rukundo se wakakubwira impamvu tugomba kubireka ngaho yimbwira ese wabigenza utabuya ngo ntukunde ntibibaho ahubwo icyo wakora warukoropa ukajugunya igihe uzi neza kutazabasha kugira gute kubishobora kuko the police ushaka kugira ngo urujyemo the police ugira ububabaza kandi wa muntu muhuye uri kubabaza nawe wasanga ari byari byarabanje avuga ati noneho reka ngerageze ugasanga noneho uramuhuhuye ese wa muntu niyongera guhura nawe bizagenda gute ikindi y'abantu bakundana burya JALAS kumva amabagire nicyo kintu cya mbere kibaranga hase urumva amabwire ngo mpuye na Peter ngambwiye ko ngo Clara ngo atambutse hano ngo ari kumwe na Ntuzi are you sure asubiza utuwa muntu uri kugubwira izo nkuru ko atari ushaka kugira ngo azakuzungure tujura abantu dukurura twishyira niko kwa kuri ntako wawe ndi wita inshuti yawe niwe mwanzi wawe ni uri kugira ngo gusenyere ese ubu nanjye mpagarare nkubwire wawe ndi wambwiye ibyo nawe yakumbwiyeho nge se ko ntahindutse ikindi guhinduka kw'abantu mu rukundo bituruka ku mpamvu nyinshi ushobora gusanga famiye ubwayo itari ari igihe uvuga mu rugutisha turabizi kwa Pierre ati Pierre Kamari uti ati Pierre umwuzukuru wa Ntuze uti ati wo kwa Ntuza uti ati ntibatuye hanaha uti ati mukuru we ntaba hanaha ati si ukuriye hanaha uti ya ati subiza amerwe mwisa ati bara sabantu vakungegera niba umbwiye ngo sabantu uzatuma nanjye nsubira inyuma noneho wajya ukora n'akantu gato nkahita mvuga ni se bya bindi bambwiye mbese toujours tugendera ku by'abandi ntago wazahagurukira ku bandi guzagira icyo wubaka akenshi bafunga imitima hari abantu benshi muri mu ngo zitandukanye mubanye kubw'impamvu urumva mubanye kubw'impamvu cyangwa kwitegeko runaka mwahawe na iyo ni impamvu imwe yego hari abantu arakarundi bwumva uri gushaka kuvuga hari abantu babanye kubw'impamvu cyane kubw'impamvu gute nyine babanye nk'ubwo buryo nkubwiye uburyo bwo kuba wabasha kumenya umuryango ukawumenya nabi cyangwa ukawumenya neza the police bashobora kuguhatiriza cyangwa bakanawukwangisha mu gihe bari kuwukwangisha rero niyo mpamvu ushiduka n'ubundi ibintu bigiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ugasanga uri umugore ushatse umuntu ukavuga uti wacu bashaka bazabyemere cyangwa babyange ngenda mukunda cyangwa akakubwira ati mu mibare yose upanga hariya kandi akenshi batubwira ko ngo kubana n'umuntu bigenda biza ngo urukundo ruraza bose ngombwa ko baba mukunda bizaza bantuza abantu bubatse ntibageze bitarimo so ukemeza rero bijya gusa nkaho nawe uri gushyigikira imvugo Roki yavuze ngo nagikwe ubwo yayisobanuraga yaravuze ati hari faiblesse iri mu babyeyi yo gushyingira abana cyangwa se kubahuza nyine batarebye ko bakundana mbere na mbere bakareba ku zindi nyungu nawe urabyemeza gutyo cyangwa undi ikosa ribyarwamo rya mbere ninda igihe umwana w'umukobwa ateye intambwe akavuga ati ndatwite umwanzuro wose uva maho byanga bikunde nta umwe muri mwe ubu munejeje cyangwa umwangije okay none se
wambwira ngo shakana na JALAS niba twarabikoze kwaje ndabyumva umwana yavuka ariko si ngombwa yuko twita tubana ntabwo itegeko ari ukubana itegeko si ukwita ureba ati uyu mwana agiye kuvukira mu muryango mwiza hari n'igihe wanasanga ari na mubi ese uwo muryango wo ubo bavuka ugira ngo nibo bari bahisemo kuwuvukiramo ntabwo bishoboka aho turi ntabwo ariho ubundi njya mbwira abantu akenshi benshi babayeho neza kubw'ababyeyi babo babakoreye bakabasiga ahantu hazima cyangwa bakaba hari uburyo bitanze mu bihe runaka kugira ngo abana babo bazabeho neza twe turi bene kagofero tutazi ngo byanyuze he cyangwa ninde wabiriye sibyo ugakura ari wowe uhiga umunyu uhiga isukari ugura inyanya ugura intunguru ugura isahani ugura agasafuriya ugura umwenda ese ubwo wazakira ni haso mu gitondo yes nahoze ndeba ikiganiro cya kwamba box umukobwa wo muri Kenya ukora ikiganiro akora akanatera ukuguru yo agikora mu gitondo barimo baburana abwira abantu ati imibare yose mupanga wowe ufiteho kwishyura tax n'urugero ako nge ntayo ese ngiye utayafite urumva nzabahona ningira akantu gato kandi ariko kari kagiye gutuma ngira ne ntangira ngize ngo ndagukunze nibwo ntangiye kwinjira mu munyenga nawe uri kumbeshya ese ubundi nkubaze jara voka ihishwa n'iki voka so bushyuhe subwo so bushyuhe buriya iyo bagiye gutara voka babigenza bata mbabare kuba nkubajije ntago nanjye urabizi niko kazi ariko se ngaho nsubizaho ngaho mpite nyine guhunika gute bimbwire nyine urumva ibintu byabaye moderne hari abazishyira mu bubashti zigahiramo urumva hari abazishyira mu mifuka ariko kandi nicyo bakora n'uburyo bwo kuzishyira ahantu sibyo undi burya voka ihishwa n'umwijima nuvuga ngo igomba kubera ahantu itabona ni ukuvuga ngo urukundo rwitwa urukundo akenshi ruri mu mwijima hari n'igihe voka igihe uyishyize hariya ngo ishye wazishyize hariya ari eshanu hari iyo usanga yarabozeho hari iyo usanga iri hafi gushya itarashya neza kandi barabihashyiriye rimwe uri kumva bihagira rimwe zihira umunsi umwe niyo zidahiriye umunsi umwe usanga imwe yarahiye mbere hari yahiye cyane hari itarashya hari iruhande rumwe urakoze ni ukuvuga ngo mu rukundo habamo abakunda cyane hakabamo abata hakabamo noneho n'aba kandi yo voka abo nibo benshi we ni benshi pe none se ukabona biterwa n'iki no kujya mu rukundo abantu bakiri bato hari igihe kiza cyo kujya mu rukundo nyine kuko ujya yose ntago inkundo zose zifeiringa nane se erega ntahe nibyara intama intama ivuka ku ntama nihe nikavuka ku ihene nuko uze waravutse n'ubundi wanyu urabona barahuye uzagira urukundo rukuye ni bombori urabizi neza ko hari utuntu nyamara ngo umwana yaramubajije ngo ni iyihe nyamaswa itayitinze ati pusi ati mbwa hepfo ati papa ayo kirege mbara kuko nesabona taha mu kajoro urumva nta rukundo bwacu twebwe nk'ababyeyi turi kwerekera abana nge nabonye ingero nyinshi z'ababyeyi bagaragarije abana babo urukundo n'abana babo bakarugira mfite ingero nyinshi hahandi
sorry kuba ngiye kubivuga ibyo bintu mu buryo sinzi niba mubyakira ubundi iyo umugabo akenshi apfuye agasiga umugore cyangwa umugore agapfa mbere agasiga umugabo muri bo kugira ngo umwe arambe biragorana uzi impamvu rwa rukundo bari bafitanye abona gusigara wenyine bitagishoboka akabona nta wundi muntu wakavaringa rwa rukundo yamuhaga nukuvuga ngo ibihe byose ahora ari memories turagabana bacu urukundo none narukwereka se mwana wanje ngo ngiye nkubwire inshuro yaba nta nubwo reka kwerekana urukundo ari iki hari abantu benshi babayeho ari abasingo ako buryo twereka abo bana urukundo ni gute ibiganiro baganiriza stories ubatera ntabwo igihe cyose ahora uvuga nga yayujuje sha kegera gicuca amafaranga kiyiba iriya mbwa yo hewe kwantuza iwabo ntibahoze benga urwago bayavanaye abakungujumbara arayujuje da uhora uvuga amagambo nkayo mu maso y'umwana si umwana wazakura afite iki ubwo se nahura na wa mwana wahawe rwa rukundo ikirura gihuye n'intuzi kimwe kibiri kindi bihera hasi uko umwana umutoje kandi burya mbibutse ntuzabona umuntu mubi wabonye 100% mubi ntabura akantu gatoya agira mu mutima nibyo na kaka geste nakubwiye niyo yaba nta mutima agira aharawugira uraza kuza hari akantu gato umuntu asigarana muri we yahawe bwa burere n'ababyeyi kabe gato ariko karasigara yego karasigara uko yakuka kose uko wakuka kose ngo sinzi utobora amazu sinzi nguri ikihebe nta rukundo ugira hari aho kagera kakaza hari umuntu ureba ukumva wow uriya muntu ari namukunda pe ugakomeza no gukurikira amakuru hari abantu benshi bafollowing abantu batazi akagukunda mutarahura gusa akareba uburyo wambara uburyo niyo wasohotse mu busa akumva ama speech uvuga ukumva nyine biraryoshye ntabwo ukeneye kumubona ariko uba wumva ari byo byiyumviro waryoheramo igihe muri kumwe sibyo nukuvuga ngo gerageza basi hagira umuntu basumwe usigara avuga ati wow hakuze kuba uri imparabumbu nta muntu numwe wakugirira agatima biba bigoye wenda kirereka tuzaganire gato nyuma kuyindisije ijyanye na depression iterwa n'ababyeyi n'abana yego iva mu babyeyi n'abana kuko n'abana nabo haragiye batera ababyeyi babo depression nibyo nabwiye wa mu minsi bijujemo iyo umushinga wawe urakomeye ugiye kwitago kuri depression ngo yari mungongo naba hewe uzabiherahe reka wenda tuzabiganira uko abyo ubungu twa turi kuganira kuri depression iva mu rukundo rw'abakundana n'ubishuri kwibanda ku kintu cyo kuvuga kubeshyanya mu rukundo kuza mu rukundo wenda ugendeye ku irari ryawe n'ibindi ariko sinzi niba wewe wumva hari right time yo gukundana right time ihari nta yindi igihe ugize amahirwe igayo mashuri kuko igihe umuntu wakunze cyangwa wagukunze agusize ntago uzabimbwa nta nubwo uzafata umwanzuro wo kwiyahura uzibuka ko ufite izo mpapuro ugane aho uzi abandi bajya usaba akazi impamvu byanga usanga za opportunities zose wabonye zagatumye wibeshaho wowe ubwawe warazirengeje ingoye kubera iki wa wundi wari waraje guhuma amaso nakoja uraje ukunze umwana w'umukobwa umuhaye ya saro imisatsi urayamwusukishije inzaruye nazimuhaye sinzi umuhaye iyo sakoshi nziza sinzi umujyanye muri dina urabizi neza pe iwabo uti ku kwezi ndabizi ntumumerewe neza ubashyiriye agafuka k'umuceri ibyo birarangiye mbese ubitayeho kuva hasi kugeza hejuru
ubizi neza ubuzima bubi barimo, ubizi neza ukuntu nta bundi buryo bagomba kubaho bari babayeho kubera nde wowe. Ejo mu gitondo agusanganye icyana kirenze kinamuruta, kandi koko burya abanamba ku isezerano ni bake. Igihe umusize urumva uwo mwana umusize wamaze kumwica, wamaze kumwangiza, ninde wundi uzaza ngo amwafroding abishobore? Uri munsi yawe ntawe, bisaba uri hejuru yawe. Nawe uramusize uri hejuru yawe azava he? Niho shiduka umwana ari kureba bose niwe barebaga, yibukaga muri umunawe niwe wamwishyuriraga, yibukaga ko inzu mama waba ari uyishyura, akibuka ukuntu ntuze yaryaga kubera, kandi nabwo ntiwabimuha for free, arabanza ka aramanura da. Wibutse time wataye, wibutse akazi yagiye agutesha, wibutse inshuti yagiye agukuraho zakakugiriye akamaro, wibutse aba wihenuyeho, revu utakigendana nazo, ni gute se udapfa? Iyo udafite umutima ukomeye urapfa. Kandi niyo ugarukiye babandi ati tukubwira atugaye wumvaga birenze, ati garuka wumve. Usanga deja na ya societe wasize yarakurakariye, barakujugunye, unasanga baranagusize. Niho rero right time guma mu murongo wawe, niba ari ayo mahirwe ugize yo kwiga, niba ubanze wigire wowe ubwawe, wifata wite wimariramo ikintu burundu. Urumva kuri banke niyo mpamvu bagufata igihe ugiye gusaba inguzanyo, bakakubwira bati duhe iki ingwate. Bo bavuga bati igihe bizanga, kuko baba bavuga ati birashoboka ko bizemera, ariko bikanashoboka ko bizagira gute byananga. Igihe bizanga wigenda ngurambarare, biramutse byanze mudumburi, biramutse byanze uzapfa. Uziyabura abantu bagira mistake yo gufaring in love without plan B. Na plan B uretse no kuvuga okay sindi kwigisha abantu kugira ubucakura, urumva, ariko igihe ukiri muto wijya mu bintu ngo umuntu yakubwiye ngo aragukunda menya ubwenge, mubwira uti kugira ngo turyamane kuko ndabizi neza ibyangirika, urabizi niwe mukobwa, menya ngo urakoresha prudence kugira ngo utazatwara iyo nda igatuma uhita ugira ute ugenda muri ubwo buryo budashoboka. Kandi ntabwo ari ibintu byo kugenda umuha wagira ngo ese ubwo urumva azakugirira santimate mu gitondo saa 6 n'umugoroba, mu gitondo saa 6 aho arakubona irene nciye aha, nta nubwo ushyiramo akantu ngo abanza no gukumburemwo, ni wayango ni hubu. Hari inzu nyinshi z'abasore ubu ziri mu twenda tw'abakobwa yabutwe imbere, yabishyize iwawe kugira ngo yaza kurara ajya abona ibyo ahindura. Rewe second home ese ubundi ubwo uzajya tukubarire mu basingora hano ufite madamu n'ubundi umenye umuhungu ubayeho mu buryo bubi. Iyo ugeze muri dushe usanga isabuna ari gifura yo koga, kakaga koko gusanga karacitse habura feri, karatobaguritse iyo afite tuwarete mu nzu gukubwa, niyo afite kadogo wigiye randa isuku ikijyanye n'agasukusho noneho matora ntago ari matora, iba ari nk'agacapati, ariko iyo ufite ukuntu kindi kinini nyine wagiye ukavuga uti tazayancisha, igitanda kiba kiriho n'utuntu tuburiye kugira ngo wagira ngo ni kuri Noheli igihe aracyaka kandi uburiri bw'umuntu nk'uwo buhora bushashe. Iyo uhageze rero utavuga uti mbe nta na porte savugira, kandi ubwo isabune aho yayirambitse naho, ariko ubwo ni wa wundi udafite urugo rwigeze kugeramo icyana ewe
ku murongo unasanga imyenda izinze urumva ugasanga utuntu tugira protomanto ugasanga abakamambiriza toilette zikaba nizo mu ntuze bise ezo umuntu wabaye umumariye aho ni cyacyana cy'igisirimu ntugire ngo ni bose oya ntukambaza ibirara ariko ubwo umbwira ibirara by'ibiki iwabo bwo urumva harara hameze hate ariko nabo ni abakobwa ari abakobwa ja ugera ahantu barara irese nkijya mu ngo z'abantu kubera iyo mpamvu ibeshya sugeyo bimutse Imana imbabarire uri kubivuga naho hari umuntu ukuje mu bretse udatuma ngira ikibazo nagira ikibazo kuri kamera banza nkiremo akaruhuko mo gake muri nge hari memoire yari kugonze ugasanga munsi y'igitanda no hari ya karito ya kado bamuhaye za nkweto zitakimukwira ya karito yamuzwe niho yaguye munsi y'igitanda mana we cy'umukobwa maze agasohoka oh my god ahumura we agira atya gireshye bimunukire se hanze umuceho umunuki ati kandi wahata cyazara abasore rwose reka nshimira abasore mufata umwanzuro ukabwira icyana ati ndagukodeshereza kugira ngo utazajya gusesera ahantu hadaseserwa ugasanga uzibye ko n'ubundi iyo yishyuye n'ubundi ba JALAS ntibabura kujyayo aya nta mukobwa ndasuriwe ngo ariko wagiyeyo wirirwaye naragiye ndahanyura ndigendera nuko ntabwo uravuga ko ntarasura umukobwa ko warahageze nawe naragusuye nyabaze ko n'ubundi ari mu rugo rw'abana byagenda ubundi kuza wikoreye biswi ariko pe tubivanye muri blague ibintu byose bigira organisation bikagira uburyo bijyamo kandi reka tujye dufata no mwanya niba tuba dufasha umwanya tukaganira turabana mu zo busanzwe ariko iyo byose ni ingingo z'ibintu biba biriho impamvu nanahisemo ino topic yo kuvuga ngo tuvuge kuri depression yo mu rukundo rw'abakundana nuko mbibona ni ibintu bimaze kwera muri societe mu rubyiruko abiyahura urabyubizi basize babandikisa amabaruwa y'abakunzi ngo babo sigavuza ati warampemukiye you know nyine abantu bagahinduka ukabona umuntu yari umwadeperi yageze ku gihe cyo kumwisigara kubwira ngo ni depression y'umushiri urumva bisa nkaho urubyo icyo kintu cy'impinduka ziba mu bantu cyakabaye gifatirwa mu maguru mashya amaguru mashya ntago leta izashyiraho ngo harabaho kugira gutya ngo buri rugo ishwi ni wowe ubwawe kandi ikindi nta nshuti zikibaho ubundi yaba inshuti zabagaho ntago biri iriya revu igerwaho cyo kwiyahura niba ikindi ari abantu muvuga ngo ngiye ngo sinavuga ibyanjye hari abantu benshi bajya bicara ngo ni gute ngo utinyuka ukubibika ni ku bwonko bwawe bugira bute bwuzura kera nari mfite gahunda yo kwandika ngira agenda nkandika bya bintu byose byambabaje kuko nta muntu nabibwiye nkandika ariko n'ubundi yakaye ntuyijugunye umunsi wayiguyeho uzongera ubisome iyo bisomye n'ubundi urongera ugasubira inyuma meretse kwandika akantu njyewe nkundanga ingero n'ubundi zinturutseho ntago njya nkunda kujya ngo ninjire mu byantuza oya nanditse akantu mbwira abantu ntireka dusabire umugisha abantu bose babasha kudufasha muri ubu buzima butoroshye Imana ijye ibaha guhaha bakaronka ndongera ndababwira n'ikindi mwaba mwibuka uko inzara iryana twagiye tumenya gushimira ariko uzi ko hari n'umuntu ubizi neza ko ukundana na Pierre ariko kuko Pierre hari uburyo bitameze neza akarenga kaza akagufasha uzi ko babizi neza uwo mupiyeri ko afite amafaranga ariko hari ibintu ataguha wa mucuti wa hariya akakugenera akantu runaka ibi bihe turimo nibyo kumenya inshuti nyayo icyari cyo kuko nk'ubu ngubu
ahubwo zinza abantu bapfa ni bake. Depression iriho ni nkeya, yagakwiye kuba ari nyinshi kubera ko nta byo gukora bihari. Ya mipaka birirwaga bajya wenda aragendaga bagira buri bakamukubita mbwaye. Ubu kugira gutya bisaba indege, nta na perimi wa mungani, nta na pasiporo, nta namba wigeze. Indege uzayurira ute? Amadolari urayazi wowe? Uretse kuyabona ashushanyije nko kuri ntuzuciye muri alimentation nabwo cyangwa yanditse ahantu kuri shokora. Kuri shokora hari ahandi wazayibona idolari. Wowe idolari urambwira ngo kerere ngurumva nta mafaranga nta byo gukora. Mbere umuntu yayinyabya bagurya akazana urukweto rwa 5 ukahita uhura nawe ukamubwira uti kari sawa, ukahita umubwira ati mpa agacumi, ukaba wungutsemo yayandi. Ayo ngayo iyo wongera ugasubirayo umwe mu ntoki yawe hahuramo iki? Amafaranga. Ndabyibuka kera nta watermelon twari tuzi, ndakibuka bakizaye bakivanye Bugande nkiraya nk'iki kintu ni idege desinya ndirya ngo bakirya kidatetse ntikarabaye hindi idege dengemwe nemuze mwojeje barumva biraryoshye. Iki kintu ko ari sawa nuko nakimenye. Hakurumva uwo muntu yataza kubaho wavuye iriya ntabwo twari kubimenya. Kera uribuka kugira ngo umuntu anyweje yasabwaga kuba umuntu yagiye Bugande akakuzanira kaji. None subu abana baryamye mu mazu barimo amezi arenga ngahe. Nyirenzu nabaho ati nta handi nanjye nkura, sohoka undi yinjire. Urikora izo mbumburi zawe, izo mbumburi zawe urazishyira he? Abenshi tuninjira mu nzu winjiranya agakapu ushiduka gutaha ugende na dayihatsu. Ese mani ahubwo abantu ntibapfa kandi ukugumanya ikintu niko ubuzima bugucika. Niba uhuye n'ikibazo abantu ntituzi kuvuga vuga, uguseka guseke, ukugira atakugira ate, bive mu nzira. Ariko ikibazo cyawe kigira gute kive mu nzira. Nyimara kwandika ko kantu ubwo munsi uciyeho ugurikiye zinza kandi nanditse nti cyahoze shani ndi merewe nabi pe, ndi muhe bitoroshye. Umwe mu bakozi dukorana turamenye ntiwiyahure. Kerere w'imbabazi nanemera nkazi wawe nkahamara ukwezi n'ubwana ndi gukoropa. Ngiye kerere mpfa zero. Icyo cyo mugihanagure mugisibe musibe mudiretinge. Ibyabaye byarabaye mani nawe nzi ko nzabaho mani. Uzi ibintu twasimbutse, uzi ibibazo twaciyemo. Impamvu biri umuntu byandika bameze nk'ubibwiye umuntu nuko umuntu ari wenyine. Ntabaye ndi ngenyine nakabibwiye wa muntu bisimbyandike. Ese ubundi ko ari stat yanjye ni yawe namaze bisome cyangwa ubireke. Urumva ariko bavuga ko ikindi unyumvishije unyumve kandi buryo umuntu kumva biroroha. Ahita nazi ni box cyangwa akaguhamagara akavuga ati bigenze bite mwana wa mama. Hari igihe nyine unanirwa kumubwira reyeroma, ariko respect ku bantu bafasha abantu babonye umuntu ari mu kibazo akahita amufasha, kuko iyo umufashije ubusovye ubuzima bwe. Hari n'igihe benshi abana we hari abari bugaburire ubusovye ubuzima bwa wa mwana ntuzi icyo azavamo. Sibyo? Mani turi mu bibazo. Kera twakuriraga amafaranga akaboneka JALAS, akaboneka umuntu akakubwira ngo mfite ubukuka mutwerera tarani senkani. Ubu na 5 kubibona ni imigeri. Amafaranga ukuyabonye nikagenda. Inote ya 5 kujyana guhaha uguramo isukari y'Icyarindwi. Uranyumva? Ukaguramo agaki k'umuceri wangaye bitabishira. Envelope nta nugira mu cya kabiri. Turabaho dute? Uri umwana wo kwa Kagofero nta muryango ntaki, tuzabaho dute? Urajya gusaba akazi ahantu bakakubwira bati atako twaragatanze, waperereza ugasanga harimo umwana wo kwa se wabo wo kwande. Twebwe tutagira aho tuvuka tuzabaho dute? Umwana w'umukobwa yajya mu kabari gukorayo nabwo mwirirwa mukora hano umeze nk'abakanda avoka zidahiye, umucaho uzamura ingutiya, uzi cyamuzanya aho ngaho ngo bakoraho.
ufashe ikirahure uri gusukira umuntu byeri akabako kaba kazamutsemo gutya arimo kanda wagira ngo arimo kumva ko voka idahiye basi suhava umusigiye bibirira hishwe uri gukina n'umwana wasize diplome ze n'ibiki byose akemera kiyambika undi mubiri akaza kwirirwa guseriviyo byeri imwe uri guciramo wenyine umwana ngo hano none se mugira iki mufite zingaro izirahari none se umwijima mucura nawe ubwawe impamvu uje aho ni depression ikuzanye uje kumumariraho kumuruhukiraho kandi nawe ubwe yabuze aharuhukira arananiwe ana nkongo reka bibaye ngombwa ko kwemerera ukagenda ukavuga ngo ntayo ufite ntiyakwica cyane waje kumufatiraho nta soni abuze ate wanjyana gahe uzi impamvu nguhaye uzi imibare nari mfite uzi yanakunigada mumenye ko abantu bafite ibibazo biri hejuru n'umukiri uramuganiza akakubwira ati sinkubeshye nanjye ubwanjye ntago ndi kubasha guhaza abandeba bwa bufaranga yego buraza akishyura iyo misoro akishyura ibiki yamara kwishyura ibyo byose ugasigara rwana na essence ukamara mu modoka ukavuga ngo dore umuntu ushwi uzi ubukayi bafite hafi aho uko bungana impamvu afataga akayira kazize agenda mu rugo muri bya bibazo bumwirireho haragenda baza akajya harakumva abandi bagabo baseka uko baba bazakaza bishimye ugize iyo depression ufite uje kwirangiriza mu bayifite uje kwirangiza kubasaze noneho we na mucoma umugore yawe gatogatsirwa we wirirwa uryabana n'abagore Kigali dore twebwe inzu yatuguyeho yangurube yabwaguye nta bwatsi hene zababeze bada abishoranya ari nk'igihumbi mituweli kandi yabanje gushyiraho ko irugu ryamanye n'abagore kucyo urajura muhagaze hejuru mucoma ongeraho agasenda kandi rurangiza kiguha ahubwo kiriho n'ibikurangiza ducunga gitegura bwatiriya mbwa iregwa inteza izi byo nasize mu rugo niyo mpamvu abenshi birwa bavuga ngo ibibazo ngo bihari ngo byintuze ngo bijyanye na ngo uburozi uba wakinnye n'udakinika nyine igihe ukinnye rero n'umuntu udakina arakwemeza gusa njye umuntu uzakina umukino mubi njye nta kibazo kuri njyewe aho uzibeshye kore ku mwana wanjye nibwo uzamenya uburyo nta mazambarwa ukwemera ukajya imbazi handi ze uyu muri hano kure man si ugukora ku gatsinga cyangwa sumba wanga handi wajya gutemberera za Tanzania wabambwiye ariko bamwe rwamagana hafi ujyayo ngo ukamubwira urugero kumwe muri mu rukiko umuntu akwiye gukatirwa bimwe ryemewe tavuga ati yitwa nde uri gusomesha urubanza kamuvuga uraho kuri telefone uri mu rubanza nawe ari hari mu muti ubu baratangiye ati nibatangira umbipe ati umwana yitwa nde ukavuga uwo wundi yitwa nde ukavuga sawa birangiye muvuze ati natahe igihano gisubitswe we aranakubwira ati nataha muzaze kunshimira abashimiste noneho abimbaza uri kuvuga nyewe nagiye ruguru iriya sinjya sinshira ngenda meze n'iyoni nahaze aremera nkaba nkano nkagera iriya abashimiste baba bari mu kazi abashimiste no kukureba gusa kadogo noneho warakiza shaho kirira i Kigali bazi ngo amafaranga i Kigali n'ibyaguye mvuze gutya nibuka ari umuvandimwe abantu bo mu cyaro babaho mu buzima bukomeye bugoye ariko bagira urukundo hari umuntu wo mu cyaro urumva wiyahuye biragoye ngo yimanitse kukiza uvuga umuntu mu cyaro ndabakunda iyo aba abantu bose biyobera bitahira kera habagaho imodoka z'ubuntu hepfo hari zisubiza abantu iwabo ariko sinzi mwazazi dusubije nk'uko byara hari abantu
bakwitahira bwa bufaranga bafite bakabugira impamvu ariko muzarebe ukuntu mubyigaho ndabizi baba badukurikiye bakomeye cyane umubyeyi yagize atya ari inyabya ngiye kubona mbonye 1900 kuri telefone 1900 kiyobeye kuri fone avuye hera igihe nyitangira kujya guhamagara no kubaza uwo muntu ngo musubizaye mbona umubyeyi arampamagaye ati yewe ati amafaranga kugezeho ati namenya ko Kigali bitoroshye ati gurira abana gakoma ati ubagure n'amarindazi atugure n'agasukari ntibabwirirwa naraturitse ndarira ibaze none mubajije aya mafaranga kugira ngo uyabone wakoze iki ati nagurishije 2 z'ibishyimbo muri cya gihe turi muri ya covid guma mu rugo ikazi naha oya igihe Kigali yajyaga muri guma mu rugo handi batayirimo arambwa ati rero gura karawa kagasukari n'agafu yaranabimbariye uburyo bivamo mu 1900 urumva ari yabiteguye atakarawa kagasukari atakanusuka intuze kagafuka igi ati n'amandaza abana bataburara nahise mpamagara bamwe muri famille ndababwirana mwamuzi kuri ya muntu ari umutagatifu niba unamwanga iyeranje umukunde bagira urukundo ku buryo n'utwo bafite nubwo ari duke yaguhaho ruri piwa pana runo rwacu twirirwa tubeshya akavuga ati Kigali ni imibare Kigali ni matematike hari umuntu ndi makadeni yampamagaye sinamwitaba nabibonye nyuma mugeze imbere ubwo mba nishyuje wa muntu mwishije yumva ahita ngo zako numva uri kunyivugishwa ngo wishyuza ngo ndi imbere ngo hari ideni n'undimo ku mutima ndarizi wampamagaraga mbizi ko ari byo uri kunshakira ugize amahirwe ndaje ndi no kwishyuza ngo nkwishyure uri kumbwira uburyo nta deni nkufitiye mwabanyamibare gusa murabeshya hari igihe natwe tuzayiteranya mfite icyizere ko abantu tuzakira kuva nkiriho nicyo gishoro disimbabazwa nk'abantu bifuza kumera nkanjye wasara buri nk'abantu berero rumodo yiwingora abantu barasa numwira ngo buriya ndiru ndakwemera ngo rumodo wanjye menta ati buriya magambo uvuga aramfasha ati none uburyo witwara ibibazo mbisiga muri chambre yanjye nka kinga nongera guhura nabyo ngezeyo duhura hanze ariko ibara nayo yigira makeup abantu nabonye umuvandimwe wanjye nkunda kuzunga hose kiganiro cyane mu kihangane nabonye Anita Pendo wanjye agiye kujya Belgium naye ku DJ njye urabizi njya muri commentaire mitanza muraza ko tubona uri kuvuga nk'umuntu ugiye kuri indege bwa mbere shuti yanjye uwo mutima mubura gukuraye yamaze unjura bijyemo akurangiye hazaba ari ntaga kubwiye ngo muzajyeyo ngo hari abariyo ni uzajya uzi imibare yakinnye kugira ngo ajyeyo uzidirire hagati aho kugira ngo umukecuru yibone hari ahantu urahure nisoni kwirirwa mutujora turabirambiwe mwitujora mwitubwira ubusa twamaze hari impamvu itumye meze gutya nawe mind your own business nukenera kuganira nanjye uzazi ariko commentaire mbi nizo zibaranga ubushize bavuze ngo ibiri net nabivanyemo ko banezero commentaire ziguyavuga uyu munsi baravuga Karungu akarongo n'umuti we bambaye ntimukavuga nashoye yewe shoro kuba kuri butike mumfashe mu by'ukuri shoro ntarakishyura none ugatangira kugasenya mumfashe tanzamurira isukari aho nimuhagarukeho ahandi hose muvuga ariko by the way uyu munsi murabona ko nyine
Kevin nakwerekane neza ndabona umunsi si ebana sinzi umuntu iyi weekend sinzi ahantu ugiye kwirangiriza menye ugiye kwirangiriza ha muri ya muhanda w'amabuye hamwe ba si bamushakara ibyo bintu by'ipantaro kwebye akabura ni ka makeup ko kumuntu gira n'inzara ndabona ziriho birahuriranye biraryoshye kaye inzara zo rwose urumva my god bijyanirana no kubwira Imana ko mba numva kazamo cyane oh my god numva you know sometimes if the abakobwa bakunda kwambara amapantaro bambwiye ngo bagorwa no kwicara nyine babumbye gutya ahubwo mbwire Keve aho nasandaraje yegeranye naho pe erega tugira ngo tubereke ko byose turabishoboye turabizi turanabigira ahubwo biterwa nabo turi kumwe naho ngiye ntabwo nabangiye muri ka kajoro tugiye n'urugero hari ikirori cyabereye hehe ngo ngende nabunuje nta nubwo uyu ari umwambaro nakurira na moto agatwikiriye kaba kari hafi aho ntago birababaza kubona umwana w'umukobwa yambaye akenda kari n'agakweto ugazanga ari guhinyagurikira mu muhanda akamoto ntago ajya agenda ahinyagurika ku gahotaro bityo bati haragiye karitsiye nayo biri tayari mujye mumenya igihe murimo mugabanya naho muri nta y'agakasike ufite nta y'agakabu ufite uri gutigita muri hotaro n'iyi mihanda ibirimo imvura muri hayi inshuti yanjye wagiye wiyambarira utugize mujye mumenya imitwe tukiramo agakeci nk'ugiye muri siporo ugakubitamo n'agatiriningi nuko ubayongo uti ndi muri marisha hari abantu baba batazi kwisanisha n'ibihe mwagiye mumenya ibihe mukamenya n'uwo uri kumwe na be henura kuko akeneye kukubona nawe utambuka burya abagabo mufite akantu kanya kabanezeza iri kumwe n'icyana kigahaguruka muri nk'ahantu kifunzemo bye ubucungu ko abandi barebwa bavuga that's nawe ubikora ubikorera icyo avuga uti umuntu wanzanye reka muhesha agaciro n'ikuzo ubundi iyo umuntu dufitanye gahunda ndakubaza nti uyu munsi turabonana uti ntoke mbanze ibyo ukunda n'ibyo wanga ngiyo menye umuntu ikintu cya mbere nkora niga icyo wanga n'icyo ukunda icyo wanga simikorera mu maso yawe ariko igihe nta diri dura mani ngenda buryo ubona igikweto nenda kugitura hasi nk'iji narindura n'induze n'igendo nkajya ngira gutya ntiyajya ariko turi kumwe ndagira nkajya mvuga nti yego birumvikana natwe tugira imitima reka dusoze rero reka dusoze vuba reka dusoreze aha dusoze ahubwo wowe nko urumva ibyo byose ibintu wagiye uduha ibitekerezo ni ibintu experience nze uzi ufiteho amakuru si ibintu wabwiwe yego wumva ari iki cyakorwa kuko urumva ni ibintu bimaze gufata indi ntera nubwo bavuze uti ntibiraba byinshi ariko nubundi birahari kuri iyo ngingo twafashe yo kuvuga depression iva mu bakundana igikomere giterwa na relationships zishingiye ku rukundo I love you too bikarangira finally abantu babazanyije wavuze uti abantu bige kumenya ngo igihe cyanjye ni iki cyo kujya muri ibi bintu no kutabijyamo n'umutima wabo wose ariko ibyo byose hari inama rusange hari abo byagezeho tutari kugarura sibyo hari n'abandi bashobora kuzabifesinga wenda kubera ko batumvise ikiganiro bakazakibona nyuma cyangwa se wenda kubera ko banacyumvise bakagikerenza bakumva ari ibisanzwe kuko batara umuntu yabongagaho kari kuwundi karahandura hari kuntu umuntu abatarabona ikintu akumva ko kitabaho urumva bati baragufunze akajya yumva ati none zubwo wahise ubacika nyine wumva ni ibintu bisanzwe ari kubifata nk'ibintu biriza kuri iyo kintu bumva
hagakorwa iki nyine muri ubwo bafata ku mpu zombi hari abo byagezeho nabo bishobora kugeraho cyangwa se n'abashobora kubibona inama ifatika nabagira nimwe umutwe umwe wigira inama yo gusara wikwihagararaho ngo wumve ko ibintu byose nta muntu muzima uriho ntawe ukikureba ntawe ugukunda ntawagira gute oya kandi iyo ntambwe uyitera igihe watangiye kurakarira Imana ibera hose icyarimwe ivubira imvura ababi n'abeza igusha imvura mu mujyi no mu cyaro bitakorekeye mu mujyi mu cyaro byakwemera uretse naho n'ahandi kandi Imana ntabwo izaza ngo ihagarare imbere yawe gutya ngo pa ngo naje ngo reka ngo usubize oya Imana inyura mu bantu ese kutabegera kandi ari Imana inyuramo bizagenda biti niba Imana ikorera mu bantu egera abo bantu ndabizi benshi baba bakumvira ubusa ariko harimo umwe uzagufasha hari n'igihe ngewe ubwiye ntagufasha ariko mfite inshuti yanjye nzi ifite kubwo bushobozi nabwira ikakugeraho wowe bitarageraho wikumva ko wowe bitashyika birashyika inshuti yanjye ariko hagarara mu byo urimo ubu nabonye imibare mwibereyemo ari imwe ntago narara ntari haye ni gute ndara soba ndi soba ntibibaho kwiyibagiza aho ziri bugushiriremo uragaruka mu kibazo cyawe uragera mu bantu ukagotomera ngo uri kubahima ntabwo ubahima yego barazishyura unarenga utaha uhirimo rwose umunsi ukurikiye hangovi kwica ahigushiriramo umunota ubanza wa mbere n'ubundi usubira muri bya bibazo byawe hahise umuti hari abo zifasha ngo ntibajye mu bantu ngo hayi zituma ntazunguruka hayi zituma ntahura n'abari bo bose hayi zituma nutagenda akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze do plus wifungira ahantu hamwe do plus ari amahirwe amwe namwe atakugeraho sanga abantu unamenye ibiri mu bantu bizatuma igihe bikugezeho uzabasha uburyo uzagira gute uzamenye uzabinyuzamo uzabisotinga wowe rero wumva ntacyo bikubwiye si ya metero ze ntundi birangira upfuye ikimbabaza nabo musiga kuntu basigara babaririra avuga ati disere kuzavamo iki kandi deja ubizi neza ko wari wararangiye icya mbere umuntu agomba kuba afite intego icya kabiri umuntu utagira amategeko amugenga nawe nta muntu umurimo umuntu araguhamagaye ari ikabuga ngurira ngo ngwino nkugurire icupa uri hano igikondo moto ivi igikondo ikagera ikabuga ni inote ya 3 arero turu ni 6 hoya ni 3 arero turu ni 6 ese nshuti yanjye ugiye kureba umuntu utazi nuzi niba nawe mu mufuka we bimeze bite wabaza ati pfa kubahamagaye sha ashyushye byahiye urirukanswe ugiyeyo kwiyibagiza ese nugerayo ugasanga ibyo we expectingaga sikubisaza uzugara umuntu uhamagara undi ati ihene ziramanitse atamakoko hano barakoza kwifi wagerayo ugasanga nta n'ikiro cy'inyama gihari bari kurya indagara wazi yose depression
uhise wibuka gitandatu cyawe twitse wibutse ko iyo wigira kwa murokore bari kuguha ka kirimi urubundi ukarara uri za hayi zawe ugana sevinga kingahe cyawe iyo si depression nyibukije umugabo wamagaye ava hano ajya kuyinywa ku muyumbu ngo bamugurira udupeti tubiri barongera baramusezerera ati ngaho wakoze mwakoze kuza yawa ngo yategesheje 9 ari ikintu kibabaza noneho umuvumbye sasa umuvumbye ja umuvumbye ahura n'ibibazo umuvumbye ni uvuga cyane cyane ndumva batase kukagaragara ko byanze ugomba kuzana inkuru zisekeje iyo wabashimishije rero ijambo rikurikira nirimo sha uryoshye inzoga rwose karisa uryoshye inzoga uzagaruka dusangire ubwo kuryoshya inzoga igozi bayi kumvikanisha ko waba ryohereje mwubwo buri buvumbye bwawe nubwo bwose ntacyo umaze nubwo bwose ntacyo umaze ariko uravuga hamwirwa mutubwira ngo turyoshye inzoga hejuru y'icyabiri kitagira n'akanyama cyabo hako mujye mugura n'umuntu umugore n'icyo kurya hawuze ubunguriye icyo kunywa gusa n'ubundi ndi buhirime wanguriye nako kurya bize basi guhuriramo njyewe narabyoroheje ntera imibare nkateranya ubu hari n'icyo kunywa ntakibasha mvuga ko kindya mu nda kandi nzi neza ko aricyo kiryoha kubera iki kwirinda kugira ngo hatazagira umuntu uwo ari we wese umbwira ngo hoshe tugende mumenye amategeko abagenga umenye ko ubwira umuntu ntabwo umuntu aguhamagara ngo aro ngwino ngo uhitwa ni ibintu bitegurwa eske kuwa gatanu cyangwa ku cyumweru uzabona umwanya tuzajyana hana eske ko nabonye ni ibintu bategura ntabwo uhaguruka nk'imbwa imenye ko hari ahari ntuzi kiruka hujya igihe utagira amategeko akugenga igihe utagira discipline no gukunda iwawe bantu mudakunda iyo muba murapfuye nudakunda iwawe irindi rimbi cyangwa ndiri uzajyamo ni iyihe iyo udakunda iwawe uhora iw'abandi iyo uhora iw'abandi ibibazo biguhoraho empwe entre Kevin nashyiraho akadomo mwakoze kire mwakoze cyane maze ibisigaye bakomenting muze ndebe none utanzabona icyo mbasubiza ndagushimiye murakoze cyane namwe